Ange lingua gloriosi, corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quae min mundi precium, fructus ventris generosi, rex effundit gentium. In supreme nocte cene, recumbens cum fratribus, observata rege plene, cibis in regaribus, cibum turbe duodene, sedat suis manibus. Genitori genitoque, raus et jubilatio, sarus honor virtus quoque, sit et benedictio. Procedenti ab utroque, comparsit raudatio. Amen. Nyiricyubahiro Antoni Kardinali Kambanda, Archeveque wa Kigali, mukaba n'umuyobozi wa diyosezi yacu ya Kibungo. Nyiricyubahiro Musenyeri Vincent Harorimana, umwepiskopi wa diyosezi ya Ruhengeri, mukanahagarira ibikorwa bya Congrès Eucharistique mu Rwanda, mukaba n'umuyobozi wa komisiyon ya liturujiya mu nama y'abepiskopi mu Rwanda. Nyiricyubahiro Musenyeri Celestin Hakizimana, umwepiskopi wa diyosezi ya Gikongoro, banye ku basaseridoti, bashyitsi bahire, bakirisu bavandimwe. Nk'uko babivuze, nitwa Siriya Kishumbushu. Ndi umupadiri wa diyosezi ya Kibungo, maze imyaka itanu mbuhawe. Nkorera ubutumwa mu iseminari nto ya Mutagatifu Kizito y'Izaza. Mpimbajwe kandi ntewe cyane ishema no kuba ngiye gusangira namwe ngabire y'ikirenga Yezu Kristu muzima mu Ukaristiya, duhora duhabwa kenshi kandi buri munsi, ariko dukwiye guhabwa iteka nk'aho ari ubwa mbere n'ubwa nyuma, kuko hari virusi ikomeye yitwa kamenyero. Kamenyero iyi igenda inyereza imitima itoye n'imibiri. Iyo umuntu ageze ahantu bwa mbere, ubwiza bwaho buramutwara akumva yahigumira. Ariko iyo hamaze iminsi cyangwa se akanya atangira kuhamenyera, bwa bwiza bwaho ntabwiteho ndetse agahinduka impumyi yabwo, bugasigara bureshya abandi bose usibye we. Si ukuvuga ko rero aho ariho haba hahindutse, ahubwo wowe uba wahinyutse mu ndoro ugomba kuhahoranira. Nibyo natwe bishobora kutubaho igihe turangamira Kristo mu Ukaristiya cyangwa dutura igitambo gihebuza. Hakaba indi virusi ya kabiri rero yitwa kurangara no kurandagatanya ubwenge. Ndagira ngo ariko munkundire mbere yo guhuriza ku irobe iri
mbimburire ku ngingo yaho nahuriye na Yesu. Kuko ikingenza ubu ari ubuhamya ntanga nk'umwe mu basaseridoti bato, nubwo nta musaseridoti utitoto. Jyewe Murora nahuriye na Yesu mu Karisitiya. Muti gute? Yesu mu Karisitiya ni ubwe wabaye isoko y'umuhamagaro wanjye n'imvano yo kumwiyegurira burundu. Icyifuzo cyanjye cyo kuba padiri cyanjemo nkiri muto cyane, mfite imyaka hagati y'itanu n'itandatu. Ubwo najyanaga n'ababyeyi banjye mu misa, igihe cyo guhazwa ndabakurikira, ariko barabaha babaha Ukaristiya gye baranyima. Birumvikana nari ntarageze igihe. Nubwo rero banyimye kandi twabonaga umupadiri gake gashoboka iwacu, natanya agahinda n'ishavu mbaza ukuntu bahazwa gye bakanyima, kandi bambwira ko ari umubiri wa Yesu Kristo bahabwa. Icyakora nkasanzwe y'abana sinabitinzeho cyane, ahubwo nsa n'uhinduye page, ntangira kubaza ntari kuwundi uwo muntu ufite ububasha bwo guha abandi Yesu we ni muntu ki? Abayamukuye hehe? Bati ni padiri. Ntesabaye bakanseka, ariko jyewe ndira bataba kuri paruwasi. Guhera ubwo Yesu ambera Yesu, paruwasi imbera paruwasi, kuko jyaho navukiye ntabwo hari ya paruwasi, hafi ya paruwasi. Nyirugucana ndavuga Yesu arakongeza, ku buryo naho ntangiriye guca kenge nge nasobanukirwa gahoro. Najyaga njya kuri santarari y'iwacu nkarara imbere ya tabiri nakuru nshengereye bugacya, abayobozi bakambera imfura bakabinyemerera, ariko uwo mwana umeze utyo akantangaza. Aho ngereye mu ishuri primaire nibwo natangiye kumva bavuga ko abajya mu iseminari ngo bazaba abapadiri ari abana b'abahanga gusa, ntangira kubiharanira ubwo. Nkajya njyana biletin kuri ya paruwasi ngo bajye bandebera ko niba koko naba padiri. Hagati aho abapadiri mu maparuwase barebwa n'umwitozo mwiza wo kwitwararika, bitari kubafite uko bameze gusa, ahubwo n'abaciye bugufi ndetse na cyane, kuko nta wumenya icyo nyagasani ashakira uwe. Uko nagiye ndererwa mu maseminari yose anyuranye ari na konsoma ibyanditswe bitagatifu, byatumye ngenda ndushaho gukunda ubuzima bwa Yesu n'intumwa ze, ariko cyane cyane Petero na Paulo, mfatiye ku ishyaka ryabo ridafunguye na gato ryabarangaga mu kwamamaza ingoma y'Imana, ubudatinya ibyago, amakuba habe n'urupfu, nk'uko tubisanga mu ibaruwa Paulo yandikiye Abanyaroma mutwe wa munani. Ndetse ntibatinye n'andi moko yose y'ibitotezo nk'uko Kristu yari yarabiteguje abe. Aho rero mu seminari ntoya batwerekeye bwa mbere filimi yitwaga Cova Dis Domine mu Kilatini, igaragaza bumwe mu buzima itotezwa n'urupfu bya benshi mu ntumwa n'abigishwa ba Yesu ku ngoma y'umwami Neroni ahagana mu mwaka wa 64, niho navanye intego yanjye nzagenderaho nindamuka ngeze ku bupadiri. Aho nigaga mu mwaka wa 4 petit seminaire, nahanzuriye kuzihatira kumvira Yesu ugira ati ni mugende mwigisha amahanga yose, mubatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, mubatoze gukurikiza ibyo nabategetse byose. Matthieu 28:19.
Hagataho kuri iyi ntego yanjye y'ubupadiri hari umusaserdoti mukuru wacu w'inararibonye wankosoye arambwira ati padi burya mu rurimi muzi ntibavuga ngo nimugende nkaho wihuta ukagenda ukigisha ugezeyo atoya atahubwa ati ni mugenda mwigishe mugenda mwigishe amahanga yose miyandi magambo natwe twese imvugo ibikorwa ibyifuzo tugenda twigishe amahanga yose nifuje rero kumwamamaza Yesu Kristo nishingikirije intego y'abigisha ikomeye basangira cyane n'abadominikani igira iti contemplare et contemplata aristradere kuvoma iteka imbaraga mu isakramentu mwishengerera Yesu uri mu karistiya nkabona gushyira abandi icyo mpavomye kuko burya ngo utumikira uwo badaherukana aramubeshyera kubera ishavu ryaje kumviramo ibyishimo ariko ishavu naterwaga n'ukaristiya kera nkiri umwana muto najyaga kuragira inka mbu ubuhamya bwanjye n'ukaristiya naho Kristo abiherekereza kugeza najyaga kuragira inka maze naba ndagiye aho twitaga igisigati aho babaga barasaruye amasaka nkubaka akazuka ibiti bine ubwo ni ibikenyeri bine bishinze bidasakaye nkazengurutsaho udusaraba twinshi tw'umweru hejuru ku mitambiko ubundi nkaba nitwaje agatima k'imbere mu mufuniko w'icupa munufasha umufuniko w'icupa irya ryose k'umweru gakoze kandi gasa nk'ukaristiya ntagatifu ubundi nkicaramo hagati yo misaraba nako nkakarangamira cyane ngubwo ndashengereye Yesu ubwerega ngatwarwa bigatinda inka zikona we zikona ariko kuburyo inkoni nariye kubera konesha imyaka y'abandi nshengere Yesu mwivugirije ntizigira uko zingana nimunyumvire namwe rero urwo rukundo niyo nyota ya Yesu mu Karisitiya igeze aho gushengerera aka bishoka bita ivugirije icyo cyifuzo rero kubihuza n'imibereho yacu ya buri munsi mu bukristu cyane cyane muri iyi minsi mihire ya Congrès Eucharistique n'ukwinagura mu rukundo ruremye rw'iriyobera ry'ikirenga Ukaristiya aho duhurira na Yesu cyane cyane rero nifuza gukomozanyaho umwihariko ndetse hakomeje kunkirigita cyane bigeze ndetse no kwifuza gutwarwa nabyo n'ugushengerera no muri liturujiya y'igitambo cy'Ukaristiya kuko Yesu byaratinze ampa kugera kuri iyo ngabire yo kuba umusaserdoti nkaba nanabishimira kuri uyu munsi by'umwihariko duteranye aha hombi rero ndavuga kugushengerera no muri liturujiya y'igitambo cy'Ukaristiya hagira n'umwanzi w'umwanzi ndetse ukomeye na mubi kuko ntifuza igereranye umwanzi wa mbere akaba wawundi akamenyero twabimburiyeho umwanzi wa kabiri tutitonze wabitwambura akaba kubura umwanya nuwo dusaguriye Yesu ukaba ari umunaniro gusa tutakiritwe icyambere rero ni ugushengerera mu gihe cy'ishengerera amaso ahanga Ukaristiya
igahembura roho. Les yeux fixent l'hostie pour recevoir de Dieu la nourriture de leurs âmes. Igihe duhanze Papa Benedicto wa 16 agira ati igihe duhanze amaso Yesu mu Karisitiya dushengereye nyagasani atumira mirishi yobera rye rihebuza atumira mirishi yobera rye rihebuza akaduhindura nkuko ahindura umugati na divayi babigarutseho abagiye bambanziriza bakuru banje. Benoît XVI, audience générale du 17 novembre 2010. Gushengerera kandi byihariye ubukungu bwisubira umumaro ugaha impu zombi bigira akamaro ku buryo bubiri. Umumaro wa mbere gushengerera bigira akamaro ka ad extra mu bigaragara. Mu gushengerera uraramya kandi n'ukubonye akarabukira. Burya nta ukunda aho basenga nk'uwo byananiye. Niyo adasesha urukundo asesa urumeza. Ni ubundi buryo rero bw'ubuhamya gushengerera ubwabyo. Isi ya none ikeneye abahamya kuruta abigisha. Nkuko Papa Paulo wa gatandatu yabidushishikarizaga kandi na nubu. Quand on adore le Seigneur Jésus, l'on le fait aimer et découvrir dans l'Eucharistie. Les missionnaires de la très sainte Eucharistie. Niko baduhamiriza. Umumaro wa kabiri ni ad intra. Mu ntebe z'umutima. Il y a de façonnement et transformation. Ishengerera riraturemarema. Iyo uje muri adoration ubuje kwinaguza ku ruganda rw'imitima ukongera ukagarura ireme yemwe buryo uje no kumesa. Ndababwira ahubwo buhamya bugenda buhurira n'imibereho ndetse n'ishingiro ry'Ukaristiya. Tuje kumesa. Kumesa kamere zacu zidashobotse, conscience zacu zatebye. Hari umupsikologe umwe wagize uti umuntu ukora icyaha ntibimubabaze ngo bimubuze amahoro, akumva ntacyo bimubwiye, uwo mujye mumunyoherereza abarwayi. Ati naho ukora icyaha kikamubabaza cyane akarira kikamubuza amahoro, uwo mujye mumwoherereza umusaseridoti nta kindi kibazo bafite. Ubumuga nk'ubwo rero bumarwa no kurangamira Ukaristiya ntagatifu. Ikindi tumesa ni malentendi ziduhabya. Gutwarwa n'ibintu, gutwara ibintu intambike tukajya mu by'Imana ariko twashyizemo imibare, les promotions, l'estime, carrière, la gloire, j'en pense, d'où une vision très déformée des choses. Ibyo Yesu abidukiriza mu ishengerera. Ikindi tumesa ni intege nke zacu n'ubukristu bwababona ngenda. Mutagatifu Agustini agira ati indoro niyo ndorerwa mu y'umutima, le regard et le miroir de l'âme. Icyo uhanga amaso gihembura umutima cyangwa kikawuhabya bitewe n'icyo ari cyo. Iyo urangamiye Imana usa nayo, wanayitera umugongo ugasa n'icyo ugoramiyeho. Ngo by'ubuhamya bukomeye bushyigikira umwitozo ukomeye w'ishengerera. Muri liturujiya y'igitambo cy'Ukaristiya aho nagiye nkunda cyane kandi mpurira na Yesu Kristo kugezana n'ubu nyifuza, ariko mpamya ko ntashobora gukonoza nk'uko Musenyeri yadusobanuriye iyobera. Birahebuje. Muri Kiliziya Gatolika igitangaza gihatse ibindi
Niki hinduka ry'umugati na divayi mu mubiri n'amaraso bya Yesu Kristo. La transubstantiation est la présence réelle de Jésus dans l'Eucharistie. Nkuko tubyigishwa n'inama nkuru ya Kiliziya yabereye I Latran 1215 tukabinonosorerwa n'iyi 30 1545 na kano ya mbere hanyuma Thomas wa Kwini agakaragamo insibo isobanura ukuri kudahezwa n'indeshyo ya muntu aho Concile de Constance 1415 yakurije gushushubikanya les utraquistes de Jean Hus bihaga kwihangishwa kuguhazwa hombi gusa nkaho hamwe haba hatihagije rwose. Agustini mutagatifu agira ati muri buri gitambo igihe umusaserdoti agize ati kino umubiri wanjye ubatangiwe aya namaraso yanjye abamenewe umugati na divayi bihinduka umubiri n'amaraso bya Kristo nkuko bivuzwe. Umukurambere wacu nyiricyubahiro Musenyeri Alois bigira umwami wari umuyobozi wari umwepiskopi wa diyosezi ya Nyundo 1952-1973 yarabyitegereje areba ubukaka ishema n'icyubahiro bigenerwa umwami nyiru Rwanda maze ashinga iteka rijyanye n'umuco wacu ry'uko umwami nyabami Yesu Kristo agomba kwakirwa igihe asesekaye mu iyobera rye ry'ibimenyetso by'umugati na divayi akakirizwa impundu amashyi n'ingoma zinihirira icyarimwe maze inama y'abepiskopi irabishima ibishyiraho umukono ariko aho imico yahandi igenda itwototera ngo ndi muri liturujiya aho imico yahandi igenda itwototera bitigeze isa n'ishaka gucuyisha umuco wacu tukomereho kandi dukomere ku murage kuko aha hantu nahuriye na Yesu mu gitambo mbona abantu bakoma amashyi nkibaza icyabaye simbishyikire naje kumenya inkomoko yabyo nyuma ndanasobanukirwa abashaka kuzamenya uko aya mashyi yaje muri liturujiya baza soma archidiocese de Kabwayi réunion de la sous-commission liturgique pour l'Auchan muri trait d'union mai 1961 numéro 11 page 88-90 ntawavuga rero umwami ngo yibagirwe nanone Mutara Charles Léon Pierre Rudahigwa weguriye u Rwanda Kristo uyu umwami nyakuri nibazaga bikanyobera ariko liturgia ikama kugenda mbishyikira gahoro gahoro nubwo ntarabi gera ku rwego mbyifuzaho. Amateka mu nyandiko aduhamiriza ko mutagatifu Thomas wa Kwini iyo yabaga tura igitambo amarira yabaga ashoka ku matama munyumvira urwo rukundo nuko kwemera. Ibi rero bimpa gutekereza ku kintu muri liturgia yacu twita igisibo cy'Ukaristiya le jeune eucharistique. Ubundi busanzwe mbere y'uko umukristo ahabwa Yesu ngo bungu bumwe mu Ukaristiya asabwa kumara byibura igihe kingana n'isaha imwe nta kintu cyo kurya kindi afashe uretse gusa amazi cyangwa imiti nabwo igihe ari ngombwa tubisoma muri kano ya 919 nyamara kuri ubu ntihabuze guhinyuka bikabije kugeza naho ndetse twaza rimwe na rimwe twijusa. Natangiye kwiga ibyo twitaga kwiyiriza ndi umwana muto tugendayo mbere cyane inzara ikanijya cyane nkibaza ukuntu bizarangira bikanyobera ariko nkumva iyo nabaga nahawe Yesu aho mbyemerewe nataga numva koko inyuzwe icyampa ngo nyagasana nkomereze iyo ngabire
Igitambo cy'ukarisiya rero ya liturujiya nahuriyemo na Kristo cyane nifuza ko twanajya duhuriramo kurusha na ahantu hakomeye duhurira bitaziguye na Yesu aho dukwiye guhugukira bikomeye tukifata neza nk'uji bwa mikoko kandi tukirinda kumenyera ibyo birori bitagatifu guhebuza ariko igitangaje nuko benshi usanga tubangukirwa no gushaka kubijyana aho bigoramiye kandi umurongo mpame wa kiliziya uzwi kuva kera na kare ubu ahandi usanga tuje mu misa cyangwa se tukayisoma by'akamenyero nk'ibintu bisanzwe twafashe mu mutwe uburangare nabwo ukaba hafa ubundi ugasanga tubikora kuko ariko twabisanze cyane cyane abakristo tudasobanukiwe bimeze nk'urwijyane nk'urwiganwa ubundi ugasanga buri wese arifata ukabonye mu misa kandi uko liturujiya ibigena imyifatire ubwayo nayo arisengesha ibimenyesho bitagatifu imyambaro muri liturujiya n'iki sobanura inkomoko y'ibyo tuvuga n'ibyo dukora ku buryo mbese umuntu atitonze yaburira abandi baronkeye cyangwa akabura byose ngicyo rero igituma tugomba guhora mu ishuri rya Yesu ngo twigishe kurusha nsoza iyi kongre yongere kudukomezamo urumuri rw'imitima ukwemera n'urukundo iduhashyemo indwara yo kumenyera no kuza mu bitagatifu turangaye ikuze muri buri wese muri twe umwihariko w'urukundo rwa Kristo mu Karisitiya cyane cyane mu gushengerera no muri liturujiya y'igitambo gitagatifu nsoje nshimira Yesu Kristo wanyiyeretse kandi akampa gukunda no kumukunda binyuze mu Karisitiya nkikiga gutamba ndeko butamba mbuga Yesu Kristo mu Karisitiya uragasingizwa.